umugabo namenye turo tubura tubigirana byose yegora mena turo tubura none uri umvura umusore muhe nyina emwe wose yakwanyu uri umusore nabawe urabona ndiki urabona ndi inkomeza none wore kare kaze mwana gira umwanda pe amajekani yagiye sumukara he mwanda wose ndawurambiwe pe mama arengeye ku muhanda gukina umupira ndahita ngaruka tugarukira hose nyine rega nta n'isoni abandi bantu bamujye gukina nabo bavuye iwabo bakoze imirimo yose bayirangije wahize ukavana ugatoranyira ukagenda ngo ugiye gukina nta cyose uzi ukoze mu rugo ariko mama ibintu byose nabikoze ibyombo nabyogeje nakubuye imboga yose nanakorobye mu nzu nduva rwose nako ntageze mva mbese ngo bagire ngo ubuse ngiye kurira amaze igitanda ngasanga hakorobye nta soni uragenda ugakoropa muri korodoro no muri saro wangiza ngo urakorobye genda usohore ibitanda byose ubishyire hanze ukorope ahantu hose mbone hasa neza rupasi basi mama reka nze kuza kubikoramo nimba gukina ndavuze kandi wariye ntumva ndavuze ngo genda ukorope ibyo ukoropa ubone kugenda koze imirimo yose soni Yewe tuvugana nakubwiye ko ninjye ukundura mukobwa sibyo sinzi impamvu wowe wantanze ukajyayo kandi nakubwiye ko ninjye umukunda ibyo bintu byarongewe ntabwo nzabyihanganira urabikunda kandi ntabwo ari se ibi uyize umbwira kugiye kumutereta ntiwandenganye nakubwiraga ko mukunda tutari kumwe nise ubundi ubwo wajyaga utambwiye kubera iki wowe ntabwo ibi umeze ngira ngo nabikorera wowe nugera wowe usanga ukunda mukobwa urabizi ko ngewe ni abakobwa ntabwo nagenda ngo mpite bivuga ntabwo nagenda amaboko masabiro ese urashaka kujyana iki nyine ushakije ikintu natwara cyose niba waguha irindazi cyangwa kugura akabombo ngo nyine atware nyine umukobwa ugiye gutereta bwa mbere urumva wamukiye nta n'ikintu ujyanye ubu noneho sinzi ukuntu wabigenza ariko ngewe ni uburyo mbikoramo kandi nta n'ubwo uzigira ubona nta n'ubwo uzigira ugukunda ndashaka gushora nawe noneho reka ngutumeyo ibintu nawe muri leta nasigaye kandi ari uwanjye aho se navi babaye na navi I'm going to go to the house. Ahubwo se mani karere kwitazi rezo
ndabizi mani we yatubwiye ko ize saha azaba yageze hano nise ndabizi mpamba tarahagera akuriya mujamo sinzi kunya bayema naho kwisha baro aho kwisha baro mapse basu ndutangiye sanga namubwiye saha ine mani none satanzu giye kugera kandi mani ngiye kintu cyo mfa namwe ngiye yo mfite umupira nza hano kare tugakina ariko mwe mwa mufite ibintu byanyu mukabigarama wa mani ngiye bindabira ariko devo wajereka mani ubushize twarabatsinzwe tufata karere yawe urahita Wewe man nawe reseka nawe no. Mese wagira ngo ngire. Umwari mwatangiye kubirwaniramo twatangiye ari umupira usanzwe. Mwa muwugize coboko finesse wagira mu migenze gute. Ariko ayo nacyo naye. Rero kuno mwangize do. Rono. Sana ko ndabijana no mureza. Muzicoba namwambitse jo bundi. Namwambitse jo. Ari yirije Ariko buraka nkubwire man. Ndogira ngo naragataye. Nagataye hano. Ndogira ngo nagataye ko man. Iriya niyo bitikarisa wundi man. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Oya urani byanye cyantabyo utora sukwi sibase hano sutoye sibase ambaye bote zijya ku rugamba nge ngo ndi imikino wallahi cy'umusobanuro ariko nawe rakakwijijisha abantu hano tayo hano toraguye ni mu ni mungarani ba ngo bajugunye hano ni bajugunye bishinga wabimuze ejo bundi urani byanye cyankunde numwe utaye mabuye utaye mabuye mabuye saragurwa mana I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do this. I'm not going to be able to do it. Ashaka kumva kubitana
kurahe mabaye yose twatumwe. Devu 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 tanje. Yesu. Gente, ouve aqui comigo. Se quer dar você não deve ouvir isso era ele o tipo. Oh my God. Assim não pode ouvir virar a boca. Não pode ouvir na hora que não há como. Eu não gosto quando há coisas. Virar não deve quando há vários. Eu vou naquele dia. Você não deve. Você quer saber o que eu amo? Não pode ouvir na hora que não há como. Gawat ya mbak, kau nak nong jering? Kau kau nanya nanya kata sakit tu ya? Nang aku tak jawab. Hari kau sejant, mana sih nak ujau cian? Nama dia apa nak aku? Ujau cian apa nama virar? Bangun hitabi. Dia pun awak bangun hitabi hari ulang ujau. Kau nak nabi bos sama mari ni baru aku mahu aku cuci ujian aku cian ni virar aku. Naku kau ujian dah nama nama senggah bapa iman. Hari kau naku, hari kau nama aku jis. Aku uzan nasi bebas ni mah, uzan nasi bebas. Bukan aku cakap mana aja aku mau. Anak, jadi uzan nasi bebas nak aku. Berat, buat cawan dah ni buat, dah. Berat aku faham, nena aku kira aku korang masuk aku, boleh anak muzak seni, so aku kaze. Boleh try tu si. Habis aku kaze. Oh no.